kuririmba indirimbo n'amagambo ari muri Yeremiya ibice 52 ku murongo wa 12. Hari ibintu byacu Nebukadinezari yatwaye aratunyaga abijyana i Babuloni, ariko ndakwinginga kugira ngo usabe Imana muri iyi ndirimbo ngiye kuririmba n'ubusobanuro nguha, usabe Imana ikugarurire ibyo Nebukadinezari yakunyaze, kuko Nebukadinezari ni Satani. Turatabaza tugarurire ibyacu Nebukadinezari yatwaye. Yajyanye byinshi, ariko ndababwira bimwe by'ingenzi byari ndababwira bimwe by'ingenzi byari bidufitiye umumaro. Yaje mu nzu Imana aho twageraga tukahakirira, aratunyaga byose abijyana i Babuloni. Yaje mu nzu Imana aho twageraga tukahakirira, aratunyaga byose abijyana i Babuloni. Yaraje adutwara umweyo ajyana n'igikarabiro, imyanda yose yatwizingiyeho. Twamara gukubura tukajya ku gikarabiro, tukihana mbere yuko dukora indi mihango yose. Yaraje adutwara umweyo ajyana n'igikarabiro, nyamara iyo twahageraga twabanzaga gukubura imyanda yose yatwizingiyemo. Twamara gukubura tukajya ku gikarabiro, tukihana mbere yuko dukora indi mihango yose. Hari n'ibindi yatwaye, ibibindi n'ibyuma byo kuyora ivu, ibibindi byari imitima y'abera, baraturiranaga bikabagumamo. None Nebukadinezari yajyanye ibibindi, niyo mpamvu twatura ejo ukabyumva hirya no hino. Ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye. Ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye. Hari n'ibindi yatwaye, ibibindi n'ibyuma byo kuyora ivu, ibibindi byari imitima y'abera, baraturiranaga bikabagumamo. Ibibindi byari imitima y'abera, baraturiranaga bikabagumamo. None Nebukadinezari yajyanye ibibindi, niyo mpamvu
kwatura ejo kazumva hi njano hino none Nebukadinezari ajanye ibibindi niyo mpamvu watura ejo kazumva hi njano hino ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye ivu ryaranyanyagiye kuko ibyuma byo kuribika Nebukadinezari yarabitwaye Nebukadinezari yarabitwaye yajanye bifashi byari bimeze nk'umurunga urukundo byari bidufatanije umwe muri twe yahuraga n'ikibazo twese tukagifatanya tukajinama tukunga ubumwe none ibifashi byatuvuyeho turatatana umwe ajyukwe n'undi ajyukwe twire mu dutsiko kuko duhuje ubushobozi hari n'ibindi yatwaye ibibindi n'ibyuma byo kurivu ibibindi byari imitima yabera baraturiranaga bikabagumamo none Nebukadinezari yajyanye ibibindi niyo mpamvu watura ejo ukabyumva hi njyano hi Yajanye bifashi byari bimeze nk'umurunga urukundo byari bidufatanije umwe muri twe yahuraga n'ikibazo twese tukagifatanya tukajina byatuvuyeho turatatana umwe ajyukwe n'undi ajyukwe twire mu dutsiko kuko duhuje ubushobozi turatatana umwe ajyukwe n'undi ajyukwe twire mu dutsiko kuko duhuje ubushobozi garurire natwe turabatugarukiye tugarurire byacu Nebukadinezari yatwaye twigarurire natwe turabatugarukiye utugarurire byacu Nebukadinezari yatwaye garurire natwe turabatugarukiye utugarurire byacu Nebukadinezari yatwaye twigarurire Imana.